akenshi ni imbaraga z'umwijima zituma umuntu yiyambura ubuzima. Ese ni iki abantu bibashira ati umwana abafite ubuzima byose bihari ariko abayeho neza kugende ku mafoto yagiye anagaragazwa byose yari ariho ubuzima bwiza rwose ubona ko si umwana wavuga ngo afite depression ko yabuze akazi urumva ko nta yarabayeho neza rwose gusa hari impamvu nyinshi zisobora gutuma umuntu yiyambura ubuzima bakabona amarangamutima yabo ababyeyi be rero baramutse batarabonye icyo kintu bari ababyeyi b'indangare ubu ngubu ufite ikibazo layira nk'umuntu yakwanze cyo mwashwanye wabyereka amarangamutima birahinduka hari giye biterwa n'ababyeyi wenda ugasanga ariko nanone hari giye bigara bihinduka ukumva ko ari ibintu bisanzwe ntumve ko byafata ikibazo byafata intera cyane uya mujye mugerageza rwose mu comment mw'abantu mwe namwe mushiremo ubumuntu gusa nabonye hari nabandi basaba ababyeyi task ikomeye ati ababyeyi nibegera abana nanone kurundi ruhande eh sinakivuze ntangira ndavuga nti depression ari depression haba hari ibimenyetso kandi buriya depression igiraho umuntu yiyambura ubuzima ngira ngo biba byabaye too much urabibona bose uranyanga dufitanye ibibazo ukuntu wanze ko bampinzu bamwe bati ariko se Shadibu nawe rwose uri umuti w'amenyo ati twari tuzi yuka ahubwo ubwenge ufite na level uriho utatinyuka no kuza kutubwira ko ugikodesha mbese baramwibasiye ngira ngo wagiye ubibona reka mbivuge noneho hano ndi serious bajya bavuga ngo utazi icyerekezo cy'umuyaga akina nifu y'urusenda nifu y'urusenda cyangwa ngo iyo inkoko itarabona umuyaga uhuha yikanga yuko ifite amabuno umuganira eh inkoko itarabona umuyaga uhuha igira ngo ifite amabuno manini cyane cyangwa urugero ngo kanaka yarahiriwe ngo we nturahirwa ngo ngo kandi warabatanze mu kazi sinzi nakazi baba bavuga bakora kariko ariko icyo nshaka kuvuga ni iki nuko kuba bamwe barahiriwe Shadiba atarahiriwe ntabwo bazi story behind y'icyo kintu ntabwo bazi story yihishe inyuma yo kuba ataragize gute ataraguze mu mazu nayo mu modoka sibyo kumushinyagurira rero bandika ko ngo akirwanira commission na Uncle Austin ntabwo bikwiriye ni nabibi cyane ni bibi bitera abantu ma depression ukumva umuntu ejo ngo yiyahuye yatumye nyine Uncle Austin abwira uriya mu muradio yamubwiye ko ngo Shadibu ngo ntagashobotse ngo ni umuntu mubi ngo ni indaya ngo azajya azana ngo azakorera shongo muri iyo nzu ngo izamba guze ngo hazi na polisi urumva we icyo nicyo yabwiraga umuradio kugira ngo yime Shadibu inzu kanyimanjire nge n'umuntu agakwima inzu kandi hari irahari iracyari ku isoko and then akakubwira ngo yavuye ku isoko ntiriwe yararangiye nyamara yaranduruta akakubwira ati we nzanira amafaranga urumva icyo kintu se ubwo se uba wumva utekereza iki muri make ya nimba atari urwango like I was like n'uburyo na noneho njyewe nibuka uburyo namuhobeyemo like long time ubwo se nimba atari urwango ni igiki igiki atari kunye atanyeretse ariko nyamara ntabwo byari ngombwa ntabwo byari ngombwa kunyereka ibyo bintu bro ni urwango rukabije like mora nibaza like namukoreye iki ku buryo like yanyuma ahantu byibura abana banjye baryama mbona Shadyboo utuntu tw'udupuranka duciriritse twa make none tugiye kumushyira hasi burundu mega pranka y'ubugoryi Gasaro TV warayibonye iyi nkuru ni nkuru mbi ni nkuru ibabaje ariko umuryango wihanganiye umuryango sibyo aho benshi babushimye ati nubwa mbere tubonye umuryango umwana ashobora kuba yakirasa umuryango ukabitangaza rwose ati uno muryango uri innocent cyane wisucururuka ndibuze mbonye ikintu gituma umuntu witwa Layira tuzi kugeza na kakanya nubwo hataramenyekana ikintu uyu mwana yazize nyirizina umuryango urumva ntabwo batangaza ngo gusa batangaza urupfu yapfuye urwarirwa kuko ntabwo batangaza ngo icyatumye abikora ni iki na cyane yuko akenshi n'abantu biyahura harijya batanakubwiye kereka ibasize urupapuro
kandi nabwo narusize ntabwo umuryango we wajya gutangaza ibyo bintu rwose kuko ntabwo bagomba ibyo bintu bari mu gahinda k'umuntu wabo batakaje gusa akenshi ni imbaraga z'umwijima zituma umuntu yiyambura ubuzima ase nicyo abantu bibashira ati umwana abafite ubuzima byose bihara ariko anabayeho neza ku mafoto yagiye anagaragazwa byose yarariho ubuzima bwiza rwose ubona ko si umwana bavuga ngo afite depression ko yabuze akazi si umwana bavuga ngo yabuze uko yigaye ndabimutera igahinda si umwana bavuze ngo yaraye ubusa bimutera rwose ugende ku mafoto agaragara abayeho neza pe kandi na papa ngo ni koloneli urumva ko yarabayeho neza rwose gusa hari impamvu nyinshi zisobora gutuma umuntu yiyambura ubuzima hari abantu bafite mu mutwe horoshye ushaka kugirana ikibazo na mugenzi we kubyakira bikanga ariko kenshi tujuru ndacyagaruka kuri zambaraga z'umwijima buri imbaraga z'umwijima zirakatsindwa zikwinjira mu ntekerezo zikakugeza ukajya wumva amajwi akubwira ngo ari kubundi ngo nguramutse ubikoze gutya nibyo sawa ngo irangize buriya abantu bariya abantu nabiyahuye bakagaruka mu buzima benshi bakubwira ko hari ibintu byari biri kubabwira ngo kora ibi simbuka iyahure shyira mu mugozi irase nyine abantu benshi bagiye basimbuka urupfu biyahuye bakabirusimbuka baka ntibapfe abenshi bakubwira ko bumvaga amajwi menshi agira gute abafosinga ngo kora ibi hemukire kora ibi bivuga ngo tujuru ni zambaraga ziki abenshi ahubwo nabonye babihuje na depression ati hari ukuntu umwana w'imyaka 20 n'abari mu rukundo ugasanga umukobwa aramuhemukiye ako si byo byatuma depression aramutse afite depression yamugeza aho yirasa akiyambura ubuzi ko depression ntabwo ari indwara y'igikato nk'umusonguza hu rimwe ngo urapfuye depression ni ikintu urwara n'abantu bakabibona bakabona amarangamutima yabo ababyeyi be rero baramutse batarabonye icyo kintu bahari ababyeyi b'indangara Ubungu bufite ikibazo layira nk'umuntu yakwanze cyo mwashwanye wabyereka amaranga mutima birahinduka hari giye biterwa n'ababyeyi wenda ugasanga ariko nanone hari giye bihinduka ukumva ko ari ibintu bisanzwe ntumve ko byafata ikibazo byafata intera cyane ariko reka nkubwire birababaje gusa ntekereza ko abantu benshi nagiye mbona ababyeyi bakuru bagira inama ati nukuri niba umupapa akazi kabo kaba kagomba yega imbunda atari ko mujye muhisha kuri ati kuko rimwe na rimwe arijya abana hari ikindi kintu rega jyewe nemera hari ntabwo wacika fate ntushobora gucika fate ashobora no kuyihisha hari cyo yagenewe kuzira akaba yanayishikuza umuntu bari yabacinzwe umutekano ku muhanda akirasa ntibibaho se ntiyamucunga akayimushikuza akirasa ari ni fate yawe ntabwo wayicika nuvuga ngo ikintu wagenewe ikintu nuvuga navuga ngo cyagenywe ko aricyo kizaguhitana rimwe na rimwe gihe nuko mba mbyumva ntabwo turi buze kurenganya umupapa ngo yabigizemo uburangare kuko ntabwo wagira uburangare bw'uko uzi neza ko byashyira ubuzima mu kaga k'umwana none se ubu turamukunze kurusha papa we turamukunze kurusha mama we nibareke gushinyagura abantu nibahave nibamureke rwose reka tubyite ko ari fate nicyo yari kuzazira nyine umunsi umuntu ntawe ni umunsi w'umuntu nta muntu renga umunsi nta muntu renga icyo azazira nuko nyine gusa reka umuryango niwihangane yo gusa simbizi cyabi babibabaje ko layi gusa no muryango niwihangane nta nukuvuga umugani hari nabandika comment ibyo ugasanga comment imbi cyane munacamo zo gushinyagura comment nazigiyemo wanasara twe twirirwa hano kuri iyi mihanda wowe ubarabimenyereye wowe ubizi ni nko gufata umuntu ukamushyiraho sindabyita iki nta kintu kiba tuba tutarabonye hano sibyo ariko iyo untutse jyewe ndi muzima nk'uko ukantukira icyo navuze ibyo it's okay ariko ntugafate umuntu uri mu buribwe ngo wongere uburibwe hano ubusonze umuntu umuteye icyuma ari mu buribwe bwo kubura uwe ntimuraza kumushinja amakosa ko ari we wateye urupfu rw'umwana we warasaze ntabwo bishoboka oya mujye mugerageza rwose mu makomenti mw'abantu mwe namwe mushyiremo ubumuntu gusa nabonye hari n'abandi basaba ababyeyi task ikomeye ati ababyeyi nibegera abana nanone ku rundi ruhande iki nakivuze ntangira ndavuga nti depression ari depression haba hari ibimenyetso kandi buriya depression igiraho umuntu yiyambura ubuzima
ngira ngo biba byabaye too much urabibona. Urabibona kuko umuntu bitangira ubona nyine atari nomo ukabona biri kugenda byiyongera biriyongera. Ndatekereza ko nabo ubwabo birashoboka kugenda ko batari bahari. Kuko umuntu kugeza aho yiyambura ubuzima ntabwo ari ibintu akora gutya gusa arabanza akani draga. Akanywa ibintu bituma amsa nk'utakaza ubwenge. Akabikora atari muri senses. Cyangwa nk'ibiyoga yagize gute muryango niwihangane nta nirindi jambo wamuganirira ryo kuba ku muntu wabuze umuntu we wavuga biba birenze uretse kwihangana gusuga komera ntago biba byoroshye hakindi twikomereze hanyuma rero mu minsi mike ya nabwo nibwo twabonye mu minsi yashize uwitwa Shadddyboo nawe rayira rasitsi ati Austin rwose uranyanga dufitanye ibibazo ukuntu wanze ko bampa inzu bamwe bati ariko se Shadddyboo nawe rwose uri umuti w'amenyo ati twari tuzi yuka ahubwo ubwenge ufite na level uriho utatinyuka no kuza kutubwira ko ugikodesha mbese baramwibasiye ngira ngo wagiye ubibona baravuga hari akantu nabonye kandebe nimba nagakoreye screenshot bari gushyiraho urutonde rw'abantu bari mu rwego rwe nawe bavuga ngo uyu yaguze inzu n'imodoka uyu agura inzu n'imodoka uyu agura inzu n'imodoka n'uyu agura imodoka uyu ageze kuri buta ariko Shadddyboo aracyarwanira komisiyo na Costin nibyo niryo jambo bakoresheje bakoresheje cyo kintu numvise cyanambabaje reka mbivuge noneho hano ndi serious bajya bavuga ngo utazi icyerekezo cy'umuyaga akina nifu y'urusenda nifu y'urusenda Yurusenda. Cyangwa ngo iyo inkoko itarabona umuyaga uhuha yikanga yuko ifite amabuno. Umuganira. Inkoko itarabona umuyaga uhuha igira ngo ifite amabuno manini cyane. Ariko iyo ihushye byabyo bikavaho basanga nta mabuno ariho. Icyo nshaka kuvuga ni bareke gukinira kuri Shadddyboo. Nibareke kumubyiniraho. Usibye ko ntazi ubuzima bwe biranashoboka yuko ibyo byose nabifite. Ntabwo abantu bose bakodesha ariko badafite amazu. Sibyo? Hano ndavuga ku mpande zombi. Sindi bumuvugire cyane naho biri bugere ko mvuga kuri côté opposé y'icyo ngicyo nacyo ndakivugaho. Yego. Gutanga urugero ngo kanaka yarahiriwe ngo we nturahirwa ngo kandi warabatanze mu kazi sinzi n'akazi baba bavuga bakora kariko. Ariko icyo nshaka kuvuga ni iki nuko kuba bamwe barahiriwe Shadddyboo atarahiriwe ntabwo bazi story behind y'icyo kintu ntabwo bazi story yihishe inyuma yo kuba ataragize gute ataraguze mu mazu nayo mu modoka sibyo kumushinyagurira rero bandika ko ngo akirwanira komisiyo na Uncle Austin ntabwo bikwiriye ni nabibi cyane ni bibi bitera abantu ma depression kumva umuntu ejo ngo yiyahuye kubera ibintu nk'ibi ngibi aka Shadddyboo ntabwo yakiyahura kubera ibintu nk'ibi ngibi byamuvuzweho ni byinshi cyane ariko ntekereza ko atagera ku rwego rw'uko yakiyahura hano ndi kuvuga muri rusange in general birashoboka nawe ko yakwiyahura abona byabaye byinshi ariko ni n'umuntu wa mugari byabaye byinshi kuri we akabona byabaye byinshi noneho nawe akitekereza akavuga atari ko noneho ko nange ibintu bavuga kuki bano bahiriwe gye ntahiriwe kuki bano bageze kuri ibi baranamfanaga Njewe nkaba ntarabigezeho. Nabonye bakomeje kumugeranya ngo na Kigali Boss Babies. Rero iki kintu Shadddyboo nimba ibyo byose atarubatse mu mazu, ntagura ayo mamodoka, ntagura ayo mazu nkuko bivugwa kandi wa mugani ngo byaragaragaye kuva kera yuko ari mu kazi nk'akabandi bagiyemo, urumva akazi sinza kariko. Ariko bagaragaje ko hari akazi bombi bakoze, urumva? Kandi kinjije amafaranga bombi bakabaye bari ku rwego rumwe. Sibyo batunze ibintu bimwe rero Shadddyboo kuba atabitunze ntabwo muzi story behind yihishe inyuma yo kudatunga ibyo bintu kandi ngo nta wanga heza arahabura rero ntabwo Shadddyboo nawe yenda yishimiye kurwana wa mukurwana komisiyo yenda na Costin wa mugani abandi bari gutama mu ma etage yabo birashoboka ko hari iki ubuzima bwaramugoye nk'abandi bose kandi ntitunabihuze ngo nuko ngo yara arabonabonye muri comment bandika ngo abinywere ngo tekira ngo na champagne nyinshi none se abandi bo ntibanywa champagne na tekira
nibabinywa ntitwirirwa tubona bari mu nuzaro mu maciyazi byose bapostinze bose ibyo postinga nabo barabipostinga yego ariko ntabwo abantu bahirwa kimwe ntabwo amahirwe y'ubuzima aramwe biranashoboka ko igihe cyo kubigura kitaragera mugarutse rero nanone wa mugani bibaye ari ibyo ngibyo byabaye ntabwo haba harabayeho kurangara cyane usibye ko Shadiboo ni umubyeyi afite abana afite responsibilities birashoboka we ko atashoye mu mazu yashoye mu bana ntabwo investment ari ntabwo rega investment abantu bakora zose zigomba kuba ziri visible ntabwo ku buryo twinvestinga cyangwa se uburyo dushoramo amafaranga yacu byakagubaye bigaragarira buri umwe wese birashoboka we ko yashoye mu burere bw'abana bi birashoboka ko yayashoye mu muryango we birashoboka kandi buri wese hasarurira haratandukanye cyane ngo rero birashoboka ko waburi guseka uyu munsi kwaguza inzu niyo modaka ariko wakazasekeje kandi ngusetse nyuma niwe munyinsirira rodenye ngo rero mutubabarire Shadiboo muvane hinduru aranamaze apfa kuba batamushyize hanze apfa kuba nafite nayo yo gukodesha sibyo ari abayaburase ninzi henza ahubwo kwa musetsa ko hari nabayaburase ikindirega kuba nakodesha n'ibisobanuro ko tayifite ko yabatana yifite ntabwo abantu bose bakodesha bisobanuro ko badafite amazu hari abantu bumva ko yavuga ati yenda iyange ifite agaciro karenze akaho nkodesha akayikodesha kugira ngo ajye agira na saving none bose ko bisize insenda Austin ati kuzana ibi izina ryanjye muri ibi bintu ati nukunsebye no kwangiza isura yanjye muri rubanda bityo ko biramutse bikomeje ngo yakwiyambaza inzego z'ubutabera mu kugaragaza ukuri none arimo arasabisabira nduburenganzira kuziyambaza arimo arasaba nduruhushya rwo kwiyambaza inzego z'ubutabera Shadiboo nawe aziba ntabwa hasi ise kwa murakariye namurakariye se urumva ubwo atari isutwa umuntu w'umugabo ajya mu masutwa y'abagore Shadiboo ni umugore aragira ati je Austin yanyibishije ndanarira rwose avuga atabana abanye biranababaje iyi voice note nyibakinire Nimba nyibakinira aharira ati koko umuntu nka Austin ni gute anyimisha inzu abana banjye koko ndabashyira ibibabaje warangiza ukabyikina ngo ndamujyana mu nzego harimo arabisabira nduburenganzira ubwo arumva arimo aradutera isesese Yves no turayifite ndayifite kanze nyishake hanyuma Shadiboo nawe avuga ko yiteguye kuburana urubanza niba koko yajyanwa mu butabera ataruburana se nimba afite ibimenyetso wa mugani byuko yamwimijije gana byo n'icyaya muko yamuhoye ariko ngo gusasaba Austin kubanza kwicarana nawe bakabanza kuganira ku kibazo bagiranye urabyumva biravugwa ko ngo Austin reka nshaka ino voice umva ka kantu bavugaga yagize ati niba koko hari umwana mwiza yakagombye kuza nk'umuntu w'umugabo tukaganira urumva nta kintu umubeshyera na kimwe naze tubivuganeho neza bitari kuri telefone aze mu rugo tubiganire afite restaurant nsanzwe muteza imbere ariko yarangiza akankura ibintu nka biriya ako hano none nangiye kumva ko ari agatwiko eh ahubwo simbirangije hano ntangiye kumva ari agatwiko eh simbirangije bamubashije ngo ko agiye gusora indirimbo ayaya sinzi ikintu gikomeye aka kandi ibintu n'agatwiko nabikurangiriza Restaurant. None se Shadiboo ajya muri ntarya muri restaurant. Ngasanzwe amuteza imbere. Ajya muri restaurant ya Austin. Niko. Hanyuma rero Shadiboo icyo yavugaga yagize ati Austin uri kumva ya recordi ndi kwibashakira yatumye nyine Austin abwira uriya mu radio yamubwiye ko ngo Shadiboo ngo ntagashobotse ngo ni umuntu mubi ngo ni indaya ngo azajya azana ngo azakorera shongo muri iyo nzu ngo izamba guze ngo hazi na polisi urumva we icyo nicyo yabwiraga mu radio kugira ngo yimeshe Shadiboo inzu nyimanje nda numuntu akakwima inzu kandi hari irahari aracyari ku isoko and then akakubwira ngo yavuye ku isoko ngiriro yararangiye nyamara yaranzura atakakubwira ati wenzanire amafaranga n'inzu urumva icyo kintu se ubwo se uba wumva utekereza iki muri make ya nimba atari urwango like I was like n'uburyo na nyo nongewe niba ku buryo namuhobeyemo like long time
Okay, gira ngo turaza gukora. Uburyo muhobeyemo. Ako Shadibu n'umwana mwiza. Laira. Ari yagaso. Laira. Umva nkubwire. Ai aka president cy'inzu simbizi ni mari umukomisiyoneri cyangwa ari ibiki simbizi ubu ngubu byaranshanje. Ariko ntabwo nari nzi ko ageza kuri capable yo kunyima inzu, bro. Kunyima inzu. Cyangwa niba twakagombye bitewe n'ukuntu tuziranye, ahubwo yakagombye kumbwira ati rero ngiye kukingagiyo ufata iyo nzu. ahubwo ari gukinagiyo kugira ngo sinyifate. Sha mwanjye mumbabarira kweli. Ubwo sinimba atari urwango, ni igiki? Iki atari kuni atanyeretse. Ariko nyamara ntabwo byari ngombwa, ntabwo byari ngombwa kunyereka ibyo bintu, bro. Ni urwango rukabije. Mora nibaza namukoreye iki ku buryo yanyuma ahantu byibura abana banjye baryama, akantu niko kambabaje. Laira, tukira aho ngaho. Ibi bintu maze guta ntiyetse ko ari agatwiko. Aka kanya turi kuvugana ngo Shadybo ntibiyunze. Aka kanya turi gukora iki kiganiro. Ibi bintu uratasa agatwiko ko yaragiye gusaba indirimbo. Amakuru twese twemera hano mu Rwanda igihe rwose bakoti. Uncle Austin na Shadybo bashyize akadomo ku makimbirane bamaranye iminsi. Agatwiko ko siko mbona kaba ari akamakeya. Ngostin we ngo yavuze ko ngo imikino ngo atigeze ayikina ngo nta na rimwe. Ariko twibuke ko ibintu byabaye ku 12 ku itariki 14. Urumva ngo mu kiganiro Ngostin yavuze ko nyuma yo kuganira na Shadybo byarangiye ngo ku buryo batakigiye mu byo kwiyambaza amategeko, ngahubwo bashyize imbere gukemura ibibazo mu mahoro. Reka mbice bo muri make yavuze rero ngo nubwo batarahura ngo bavuganye kuri telefone ngo ariko ngo ajye gukurikiraho guhura agakemura ibibazo byawe. Nese ko mbona Shadybo utuntu tw'udupuranka duciriritse twa make none tugiye kumushyira hasi burundu. Mega puranka y'ubugoryi. Kuko igihe.com ya mu nkuru bakoze ku munsi ndumva ari uwejo bamaje ati se kujye gusora indirimbo ibi nibyo bari muri bwa buryo bwo kubanza kwitwikira. Arabihakana atereka ariko iyi mikino yo ntago njya nyishina gusa biba yari kureba amaherezo y'ahangaha. Noneho ajye bandibaza ikibazo nibajije ku nzu Shadybo arimo arwanira, yari yabanje ajya kuyiterekeramo abazimu b'iwabo kucyayirwanira niyo nzu yonyine iri muri Kigali. Dore ibyo Rwema yavuze. Rwema nibyo yavugaga ati inzu ko ari nyinshi, Shadybo akaba ari n'umustar yakishakiye n'indi nzu k'amafaranga araye. Yewe sinkubeshye jyewe, ibi by'isi ni amabanga ni n'amayobera biraza gutuma ahubwo bibaye akasa mutwe wa mugane wa babandi. Ahubwo ndaza hano sinakomeza ko ari pranka, kuko pranka biramutse ari pranka ntabwo igihe cyabizamo. Cyangwa nabo bakaba babakoresheje inkuru nabyo ari ibintu. Nagiye umunyamakuru akoreshwa pranka kandi azi ko ari ukuri. Bijya bibaho rwose. Ariko icyo navuga cyo ni kimwe. Uncle Austin aba yarimishije inzu Shadybo koko biririyo ari ibintu byabaye atari intuza. Yabaciriritse gusa Shadybo nawe yaba ari kwiyenza, kuko iyo nzu ntabwo ari yonyine iri muri Kigali. Nta na depense yari yayishyizeho ngo uvuge ngo niyo mpamvu ari kubirwana. Hari depense buri utanga ku nzu like wishyuye abakomisiyoneri, hari amadepense nyine ushyira ku nzu hanyuma bakayigutwara icyo gihe wabirekaramo. Aye nabyo si binakwiye kuzana muri media yakwifashisha abamufasha nyine gukemura icyo kibazo. Ubwo rero rwose reka ibi bintu byabo tubiharire bo hagati yabo, kandi no kwiyunga n'ibiyunga nibyo byiza kurenza. Ibyo byiza kuruta guhurana mu mategeko. Sibyo Laira? Isomo ry'umunsi ni irihe tunasoza iki kiganiro? Isomo ry'umunsi, abantu bajye bamenya ko abantu ari abantu. Umuntu ni nk'umuyaga, umuntu ni nk'ikirere, umuntu ni umuntu nyine ni uwo nguwo. Turabo. Umunsi niwumva ko umuntu ari inshuti yawe, ejo azakubera umwanzi wawe. Ubwo ndahera kuri ibi ngibi bya Shadybo yiriza ngo
ngo like ngo nkukuntu namuhobeye kumuhobera ntago byatuma ataguhemukira my idea ngo nkukuntu ngo twaye tuziranye kumenyana ntago byatuma atagugambana n'umugore ahemukira umugabo cyangwa Yuda yagambaniye Yesu amumaza imyaka ingaha mugenda inyuma naye ngefuga ngo n'umugore ahinduka umugabo cyangwa umugabo agahinduka umugore ibyo ni rero abantu bajye bamenya kugira ikindi ngende ku nkuru twavuze ya yuriya mu pastor abantu nibitondera abantu bita abakozi b'Imana abantu bitondera abantu baza kubereka kubanza gukura amaranga mutima yabo ntabwo yuri umukozi Imana ntabwo ikeneye ubufasha twebwe nk'abantu ngo tuyirwanire kugira ngo abantu baduhe intention ibumve ibyo tuvuga Imana yirikora urazi ugatanga message nk'umuntu wayo urumva yubwayo irabyikorera abantu bakumva abafite kubyumva barabyumva abo byagenewe barabyumva ntabwo ari ngombwa nguze wigure utanga amafaranga kugira ngo abantu bakwemere ubashe kwemerwa kuri profete oya ibyo ntabwo ari byo ikindi rero abantu muzi ko mudatera akabariro neza muhamagare 0 8 3 5 3 bari batinze 9 1 tubaganirize siko bimeze rata tubaganirize tumenye ibyo ari byo tubikurikirane dufite products zibafasha mwabagabo mwe namwe mwabagore mwe hanyuma ngira ngo tufite turi mu gihe cy'imvura turi mu gihe cy'ubukonje abantu bajya bagenda ku kazi batoze kubera amazi adakonje dufite water heaters ikoresha imirasire y'izuba wowe wamukire uzi kufite inzu zawe ukodesha wabapanga yewe wabaremeye kuko bashyira akantu kazajya kabaha amazi ashyushye kuko bidahenze ni Kanombe hafi na Victory Church keke 43 cyangwa guhamagara 0 8 8 3 3 9 9 ciao ciao GASARO TV.